Muri iyi video ngiye kukwereka ukuntu wajya witekera dodo ziryoshye, zisa neza kandi mu buryo butagoye. Mbibutsa ko dodo ari imboga zigira intungamubiri nyinshi kandi zirahendutse pe, wanazibona ahantu hose, cyane cyane muri East Africa. Ngiye kukwereka ukuntu nazitetse hano, natestingaga, byari biryoshye pe. Hanyuma niba utarakora subscribe, ukora subscribe aho hasi kugira tuzajye twigana guteka neza kandi vuba. Uratangira utotora dodo. Ubwo hano ni nyuma yo kuzoza, kuko mba nabanje kuzoza mu mazi nk'inshuro eshatu, kuko urabizi ko nyine zikurira hasi, kandi cyane cyane izi mboga kubera ahantu ziba zakuriye cyangwa se amafumbire bakoresha, ntabwo uba uzi nyine ibintu baba barashyizeho. Ni ukuvuga ngo ugomba kuzoza inshuro nyinshi bishoboka. Hano nzoza mu mazi inshuro eshatu, narangiza nkazitotora, nkagenda nkuraho amababi, nagera ku mutwe nkawukatira ahantu horoshye. Ubwo si ngombwa gukuraho amababi gusa, iyo ugeze ku mutwe uwukatira ahantu horoshye. Maze kubishyira ku ruhande nyine, kuzitotora zose, nahise nzikata. Ubwo hano nafataga nyine izo mbashije, nazigabyemo kabiri, ariko nyine nzikata gutyo, umakinga sure ko uzikatamo uduce duto bishoboka. Nuko hano nihutaga gusa, nagakwiye kuba nazikasemo uduce duto cyane, niyo mpamvu nakase gutya. Ndongera nsubira inyuma, ndongera nzisubiramo, ndi kuzikata nanone kugira ngo zizemo uduce dutoya nyine bishoboka, ku buryo turi bushye neza nyine. Uri kubibona hano ngaha nari ndangije gukata. Ubwo nyine na ziriya zindi zisigaye ni gutya nari buzikate. Twahise tujya kuri karoti. Karoti zo hano mba nabanje kuzoza, nkazihata inyuma, hanyuma nkabona kuzikata gutya nyine ndi kugenda nzikata. Ibyo bindi mba ntaberetse, mba nzi ko nyine nta muntu byananira, ariko ubu niba uri kubona ndi kubikata, of course ugomba kubyiyumvisha ko ntiwakata imboga zidateguye. Ubwo hariho ibintu mba nakoze mbere nyine yuko nzikata, harimo ibyo ndi kugenda mbabwira. Ubwo ni ukuzikorera amasuku no gukuraho ibyo ntari bukenere. Nakase karoti nazo gutyo nyine muri iyi shape nagendaga nkatamo. Gusa shape ntabwo ari ngombwa kuko tugiye kuziteka muri dodo. Wowe uba ushaka kuzikatamo uduce dutoya nyine, dutoya ku buryo ziri bujye kujyana nyine na ziriya dodo twakase. Ubwo zose urazikata. Hano nakoresheje karoti eshatu, ubwo biterwa n'ibiryo ugiye guteka, niyo mpamvu iby'ingano ntirirwa mbabwira ingano y'ibintu nashyizemo. Hano urakata n'igitunguru. Igitunguru nyine nagikase gutyo faster faster, na hanyuma ukazika form yawe wagikatamo iyo ari yo yose, nta kibazo, ariko ntugikatemo ibintu binini, kuko wabibonye karoti twagerageje ko ziba ntoya, n'imboga zari zikasemo uduce dutoya. Rero n'igitunguru ntabwo uba ushaka kugikatamo ibintu binini kabisa, oya. Hanyuma twakase na tungurusumu. Tungurusumu njye nzikata gutya gusa, wazisekura cyangwa se ukazirapa nyine, uburyo bukorohera pe. Ndangije hano nari mfite n'inyanya. Inyanya nakoresheje inyanya eshatu, hanyuma nzikatamo zose nyine, nzikatamo udusize duto, ariko ntabwo ari ngombwa duto cyane, kuko hano mba nabanje kuzihata. Ni ukuvuga ngo ibi mbabwira mba nabikoze mbere, nkanga kubishyiramo hano muri video kugira ngo itarambirana, ariko uba ugomba kubyumva nyine ukabanza kubikora. Hano inyanya naho ugomba kubanza kuzihata, ukabona kuzikata nka gutya nagiye nzikata. Nagiye nzikatamo nyine, uzikatamo shape ushaka iyo ari yo yose, pfa kuba nyine uzikata neza. Ikindi urabona ko biba bifite isuku pe. Nugira umwanda ibiryo bizakugwa nabi nyine, ni nka kuri urya mu maresitora mu minsi iza nyine ugahita utangira kurwara mu nda. Rero ibyo ntibikakubeho kandi witekera. Urafata ipanu ku ruhande, ushyiremo amavuta aringaniye nka gutyo, nurangiza uhere kuri tungurusumu zikarangamo. Ubwo nyine amavuta urayareka agashyuha, ukabona gushyiramo izi tungurusumu. Nazikaranzemo nka gutyo, nazo urazikarangamo nyine nk'umunota umwe cyangwa se iminota 2 nyine, iyo ari umuriro muke ukabije. Zipfa gutangira gushya gusa, ukabona gushyiramo ibitunguru. Nashyizemo cya gitunguru cyose hano nari nakase, hanyuma ngenda nyikarangamo ku muriro mukeya nyine kwa kundi. Iyo utetse ku muriro mwinshi, imboga nyine zishya zibabutse, zirababuka, ni nkaho zidashya. Niyo mpamvu hano nteka ku muriro muke. Ibintu byose, cyane cyane by'imboga, mba ngomba kubiteka ku muriro muke cyane. Nashyizemo bya bitunguru, ariko ngenda mbivanga gutyo n'akamamiyo uko biri gushya, ngenda mbitandukanya. Uri kubona ko hano nabitandukanyaga nyine uko nagiye mbikata, maze nshyiramo karoti, za karoti zose nari nakase. Izi karoti urazishyiramo, maze nazo ugenda uzikaranga. Urabona ko nyine bitewe n'ukuntu tuba twabikase, already iyo uri kubiteka ubona ko bigenda bisa neza pe, kuko nyine uba wabikase muri size zijyanye, apana kuba ngo kimwe uragikatamo size nini cyane, ibindi ubikatemo utuntu dutoya, biza nyine bisa nabi niyo waba uri kubiteka cyangwa se bihiye. Nabikaranzemo hano. Karoti urazikarangamo, ni umwanya mutoya nyine, ni nk'iminota 5 cyangwa se 10 mu gihe uba ushaka ko zishya, ariko 5 irahagije. Nashyizemo umunyu, noneho zitangiye gushya ariko zitarashya neza, mpita nshyiramo za mboga. Izi dodo ziba ziri buhiremo hano, nubwo ubona ari nyinshi, kuko zishya ziri gutuba pe. Nazishyizemo. Impamvu nabanjemo umunyu munsi ni ukugira ngo haba izi dodo cyangwa se karoti bihite bibyara amazi, noneho bihishwe na ya mazi byabyaye, aho kugira ngo mbanze nongeremo andi. Ubwo zihishwa n'amazi bibyaye, kuba ko mba nashyizemo umunyu ndetse n'amavuta mba nashyizemo byonyine, nta kindi kintu ushyizemo. Ubwo nyuma y'iminota 3 dupfundikiye za dodo, twahise dutangira kuzikarangamo. Noneho mbo si ngombwa iminota 3, wowe wumva niba amazi byabyaye ugishyiramo umunyu atangira gukama, byasubira mu mavuta ugahita ubikaranga noneho nka gutya kugira ngo bidashirira. Dodo zigiye gushya ariko zitarashya neza, nashyizemo inyanya. Hano ndashyiramo inyanya mbere y'uko zishya kugira ngo zishyane nyine. Hanyuma maze kuzishyiramo, ubwo nyine ndagenda nzikarangamo, ni ukuzivangamo, warangiza ukazireka zigashya. Zihira nk'iminota 5. Waba ushaka ko zishya zikaburiramo ugategereza nk'iminota 10, ariko ubwo urumva aho ngaho uba watetse imboga nazo zigashya cyane bikabije. Ubwo wagakwiye hano kuzitekamo nk'iminota 5 yonyine, ku buryo nyine zishya ariko bidatumye za mboga nazo zishya cyane kurenza uko tubikeneye. Noneho kugira ngo inyanya zishye vuba ndetse zinakore mu biryo byose, hano nashyizemo amazi make make cyane nk'aya ngaya, warangiza ukabigira neza hejuru ugapfundikira. Ubwo urapfundikira hano ubibize nk'iminota 3, 3 yonyine irahagije, ku buryo nyine bifiringana. Byarangiza ugashyiramo ibirungo, ushyiramo hano ibirungo nyine ibyo ari byo byose by'amafu washatse gushyiramo. Gusa hano nakoresheje Maggi yonyine, iranahagije kuko iba ifitemo ibirungo byinshi. Hanyuma maze gushyiramo Maggi, urayivangamo gutyo nyine nagiye mbikora nayo, nurangiza ubiteke akandi kanya gatoya. Hano biba byahiye, ushatse wahita ubikuraho, gusa nabitetse akandi kanya gatoya kugira ngo ya Maggi ibanze ikoremo. Mbega ubwo n'ibindi birungo byose waba washyizemo hano ni ugutegereza kugira ngo bibanze bikoremo neza. Hano dodo zacu zahiye kandi urabona ko zisa neza, ziraryoshye, kandi wabonye ko pe ntabwo bigoye kubiteka. Bisaba nyine gukurikirana uko nagiye mbikwereka, nta bundi bwenge bisaba. Hano nabitestingaga, byari biryoshye pe, byari biryoshye bya hatari. Hanyuma niba utarakora subscribe, ukora subscribe aho hasi, nanone tuzajye twigana guteka neza kandi vuba, cyane cyane indyo zo muri East Africa. Mugire ibihe byiza.